Nkomeze kuguha ikaze kuri ubu buyobozi deso buryohe bw'imyandiko aho yumvira icyanga cy'amagambo. Uyu munsi icyanga cy'amagambo turagishakira muri iyi nteruro igira iti ubwenge bwari bwiza iyo butamenywa na benshi. Ubwenge bwari bwiza iyo butamenywa na benshi. Iyi nteruro hari aho waba uyizi. Iyi nteruro hari umwandiko waba uyizi. Iyi nteruro hari umwandiko waba uyizimo. Niba ari ubwa mbere tega amatwi uyu muyoboro ZDS uburyohe bw'imyandiko urabigusesekazaho. Ikaze rero uri kumwe nanjye ZDS Jean Daniel Sindayigaya. Mbere yuko twinjira nyirizina mu cyanga cy'amagambo gikubiye muri iyo nteruro ubwenge bwari bwiza iyo butamenywa na benshi, reka tubanze twanzikire mu buryarya bwa Bakame. Kera izuba ryaracyanye imigezi irakama, nuko inyamaswa zose ziraterana zijya inama yo gushaka uburyo zafukura iriba rirerire zigira ngo none zagera ku mazi. Inyamaswa zose zirabyemera uretse Bakame yavuze ko nta mbaraga ifite. Umwami w'ishyamba ubwo ni intare hamwe n'ibyegera bye byemeza ko iryo riba niritungana zizajya zijya ibihe byo kuririnda kugira ngo zitahure uburyarya bwa Bakame. Iriba rirafukurwa rigira amazi meza cyane kandi afutse. Bukeye Bakame igira inyota maze gushakira igicuma cyuzuye ubuki ijya gushaka amazi yo kunywa kuri rya riba. Ubwo yari izi uko iza kubigenza. Ubwo yari izi iki? Ubwo yari izi uko iza kubigenza. Muri izi nyamaswa rero impyisi ikaba ariyo yagombaga kurinda rya riba. Bakame irakuzira isanga impyisi yahageze kare yitira isazi mu maso kuko yari imaze kurambirwa no gusonza. Irabukwa Bakame irayibwira iti cyose Bakame we aho ntufashwe ugezezwe aha n'iki ntiwavuze ko wamugaye. Bakame irayisubiza iti aho ntugira ngo nkeneye amazi yawe humura nifite ayanjye arusha ayanjye kuryoha. Impyisi yumvigiza amatsiko maze ibwira Bakame iti mpase nsomeho numve. Bakame yihereza cya gicuma irayibwira itakira maze wiyumvira ukuntu amazi yanjye atagira aho ahuriye n'ayanyu. Impyisi irakira isomyeho iravuga itararyoshye cyane koko. Iragotomera ikurikiranye uburyohe bw'ubuki nyine igicuma iragikonoza maze umusinzi atembagaraho ahinduka ibyatsi. Bakame ibibonye ityo yegura igicuma cyayo iravoma imaze kuvoma iriyuhagira. Irangije irayatoba cyane kugira ngo yerekane ko itwaye za nyamaswa agahigo. Nuko irigendera. Impyisi aho ikangukiye isanga Bakame yandurutse amazi yahinduye ibiziba. Nuko bihehe ijya kubitekerereza izindi nyamaswa maze zirayitonganya cyane zigira ziti nta kamaro kawe. Impyisi nayo iti ngaho namwe nimwigireyo muzaba mureba ukuntu ako kagabo ka Bakame ari akanyabwenge kandi gafite amazi meza kayaguha ngo unyweho ugasinzirira ko ariko zasimbuye ya mpyisi ntizashoboye kuyirusha ubutwari. Imwe gusa muri zo niyo yashoboye gutahura uburyarya bwa Bakame. Nyamara zose zarayisuzuguraga zikayinegura ingendo n'uko iteye. Waba uyizi yumve akanyamasyo muzi ukuntu kagenda gasodoka ariko karakugendeye gakururuka kageze kuri rya riba kihisha mu mazi. Abo baravuga ngo kitsimba hehe kitsimba mu mazi. Bakame uko yamenyereye iraza no ku iriba yihamagaza ubusa igira ngo irebe ko hari indi nyamaswa yaba yaje kurinda amazi. Ibonye ntayo iriba irarisohoka ngo ivome nk'uko bisanzwe. Iratangirira voma akanyamasyo kaba kayisingiriye akaguru karayikomeza karayijyana n'imbere y'umwami w'ishyamba. Tekereza ukuntu akanyamasyo kagenda nyine gasodoka mbese kagenda buke buke n'ukuntu kagejeje Bakame aho umwami w'ishyamba atetse ijabiro. Inyamaswa zose zirakorana inama zimaze kuyinoza. Bakame icira urwo rubanza rwo gucibwa umutwe mbese urwo gupfa. Ubwo ariko mbere yo kuyica umutwe zagombaga kuba ziyiboshye kugira ngo itabona uko icika. Mu gihe zigishaka umugozi ukomeye Bakame irazibwira iti mbese ubwo muriruhiriza iki mwazanye kariya kavovo
ntigahagije. Erega ntabwo bakame nduhize. Izindi nyamaswa ziti koko bakame utubwiye ukuri. Nuko zireba akavovo k'insina maze zirakayibohesha. Hashize umwanya izuba rimaze gukomera akavovo karuma. Nuko bakame imenya ko igihe cyo kwitekera kigeze itangira kwibohora. Inyamaswa zari ziyirinze zirayibaza ziti ko turuzi wihotagura tukumva ako kagozi gaturagurika ubwo uri mu makibaka. Bakame irasubiza iti ntibibatangaze. Ubu ntangiye gusamba mu kanya murabona nangutse. Nuko zimaze kwizera ko bakame itagishoboye gucika zitangira kwiganirira zivuga ibyamva he nanjye he. Mu gihe zikibereye mu kinwanwa bakame akagozi irakagutura isimbuka rimwe nk'umurabyo irazimira pe. Inyamaswa ngo zikebuke zisanga bakame yagiye kera zisigara zimanjiriwe naho bakame yisangira nyina mu ndiri yayo. Mwabyumvise uburyarya bwa bakame. Reka none dusoreze ku rukwavu n'umuhari. Urukwavu ni urwo mu rugo, iyo rugiye mu ishyamba ruhinduka bakame. Bakame nayo ni urukwavu rw'ishyamba. Urukwavu rero rwuzuye n'umuhari, bukeye rurawubwira ruti ngwire twihingire umurima tuteremo ibigori n'urutoki. Mutega amatwi, hashobora kuba ariho harimo ya nteruro igira iti ubwenge bwari bwiza iyo butamenywa na benshi. Umuhari uremera ariko ubwira urukwavu uti ko ntazi kurira insina urutoki nirwera imineke nzayimanura nte. Urukwavu ruti ndi umuhanga wo kurira ibitoki n'ibikomera nzajya mbimanura. Nuko bihera ko bihinga umurima munini cyane biwuteramo ibigori n'urutoki rwinshi. Urutoki rumaze kwera urukwavu rubwira umuhari ruti ngwino tujye kureba ibitoki byarakomeye bimwe byanekeye hejuru. Nuko biragenda bigeze mu murima urukwavu rwurira insina ngo rugere hejuru rwimanyurira imineke rwirira. Umuhari urarubaza uti ko nduzi nta mineke unagira bite. Ruti buretse gato ndacyatoranya imyiza kuko nduzi kino gitoke kitaranika neza. Rugumya kwirira imineke ngo rurumva ko ihishije. Rumaze kumva aho rugezeze mbese rweguye ibondo rubwira umuhari ruti kuyimanura ubu ni ukuyangiza kuko itaranika rwose. Reka tuzagaruke ejo, ahubwo reka nze mbe nkwigisha gukorera urutoki. Umuhari uti sinkwemereye, kereka ubanze kumanurira imineke naho ubwenge ushaka kumpenda nabutahuye kare, niwanga ndagutsindaho. Urukwavu rubonye ko umuhari urakaye rwibuka ubundi bucakura rwirebesha ku gitoke cyari hirya yarwo ruhera ko rubwira umuhari ruti yo uzi ko twabaye abapfukare iyo dushaka imineke myiza kuri iriya ntuntu dore inyoni zirenda kwitumarana. Reka manuke nduhuke gato kuko maze kunanirwa maze nkugerere ku cyo wifuza wumve uburyohe bw'imineke y'insina zino wajyaga ubarirwa. Naga turi mu buryohe bw'imyandiko n'icyanga cy'amagambo. Umuhari uti ngaho manuka ariko ntiwongera kundyarya ntumve imbere. Nuko urukwavu ruramanuka rugeze hasi rugerageza kwiruka umuhari uba warusingiriye. Ugiye kurwica rurawubwira ruturangica ngiye kukumanurira imineke. Ako kanya bigaruka kuri ya nsina urukwavu rurongera rururira rumanurira imineke ruhereza umuhari nawe urarya urishima. Kuva icyo gihe urukwavu rucika ku ngeso z'ubusambo n'uburyarya. Ubwenge bwari bwiza iyo butamenywa na benshi. Utazi ubwenge agira ate? Utazi ubwenge ashima ubwe. Ubutaha reka tuzashakise ahandi bavuga ngo ubwenge bw'umwe burayobera. Ubwenge bwande? Ubwenge bw'umwe burayobera. Reka rero mpinire ahangaha ariko mbasabe mukore subscribe, like, share na comment kugira ngo iki cyanga cy'amagambo kiri muri iyi nteruro igira iti ubwenge bwari bwiza iyo butamenywa na benshi kigere kuri benshi ntihagire ucikanwa rwose. Naho ubutaha, cyao cyao.